Igihe cyose iyo umuntu atsinze arishima ariko wenda hari ugutsinda ariko ukabona ko harimo na shanjuma mu myitwarire cyane cyane kugaragaza ubushake ngira ngo nk'amacya Rutsiro seriously niyo tuza kwitsinda twari kuba twibye Rutsiro kuko karakta byari zero wabonaga ari ikipe yego twari dufite n'ikibazo cy'abakinnyi bagize bagira ibibazo ntibakina ariko n'abagiyemo bose wabonaga ari ikipe iri hasi ariko ntekereza ko uyu munsi wabonaga ko buri mukinnyi wese yarafitangaje muri asampusa icyo ubwacyo kirashimishije n'insinzi nayo irashimishije.